waba warigeze wifuza gukora urugendo mu mubiri indani mu mubiri wawe cyangwa se w'umuntu ngo urebe uko biba bimeze. Uyu munsi ibyo tugiye gukora, ndabasuhuje nanone abantu mukunda kurya isi mutitaye kuki. Uyu munsi mbahaye ikaze nanone kuri shene yanyu ya Teremontanyi Rwanda ya YouTube. Ni inzu yitwa Cold Pass Museum. Ugerekereje mu Kinyarwanda ni nk'inzu ndangamurage iteye nk'umubiri w'umuntu. Umubiri inzu, reka turebe byinshi mu biteye amatsiko byayo, aho bivugwa ko uyisuye atembera mu gice cyose cy'umubiri yifuza neza neza ameze nk'uri indani. Tekereza uri gutembera mu mara yawe, haba hameze hate? Tekereza uramutse uri mu gifu cyawe, mu gitsina cyawe, haba hameze hate? Nibyo tugiye gukora uyu munsi. Wibuke ahagana munsi iyi video ahanditse ijambo subscribe, niho ukanda ukajya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye. Mu butaha cyangwa se ubutaha uruko tubishyizeho ibiganiro byose byerekeye utuntu tw'ubwenge. Urakaza neza mu nzu iteye nk'umubiri w'umuntu, iherereye ahitwa Ogistigist, hafi y'ahitwa Reiden ari mu gihugu cya Netherlands. Inzu ubusanzwe ihereza abayisura ubudasanzwe n'ubudasa kubera urugendo bakoreramo rumeze nko gutembera mu mubiri w'umuntu indani. Ni inzu ndangamurage ishobora kugufasha kunguka ubumenyi ndetse ukanishimira cyangwa se ndetse ukanishima, kuko ushobora gutembera cyangwa se gukora urugendo nibura umeze nk'uri kuva mu ivi, mbese kuva mu ivi uhereye mu ivi uko haba hameze ukagenda ukazagira mu bwonko. Tekereza gutembera mu nzu umeze nk'uko amaraso cyangwa se insoro z'amaraso ziba zitembera mu mubiri wawe. Ibi byose bikorwa hifashishwe icyumba giteye nk'umutima cyubatswe mu buryo bwa 5D cyangwa se 5D. Na hameze nk'aherekanirwa theatre. Muri iyi nzu ushobora kugira mu bihaha ugahumekeramo tutanasize kwishimira ubwiru bwihishe mu gice cy'ubwonko. Ni inzu ifite ubushobozi cyangwa se ifite uburyo ushobora kwihugura unisuzuma ubumenyi bwawe ku byerekeye cyangwa se ku ngingo zerekeye ubuzima, kandi ukiga bimwe mu bitangaza bibera cyangwa se bigize umubiri wawe muri rusange. Wifuza kuzasura? Wifuza kuzasura? Kubifuza gusura iyi nyubako, babwirwa ko ari ngombwa kuzirikana ko yemerera abantu nibura kuva ku myaka itandatu, bafite imyaka itandatu abo n'abana kuzamura, kandi bivuga ko urugendo mw'iyi nzu ruboneka mu ndimi nyinshi zitandukanye. Iyi si inzu gusa, ahubwo ni igicumbi cyo kwiga ndetse no kwishimira ibyishimo mu byo twese tutabona mu mibiri yacu. Mu gihe waba wishimiye iki kiganiro, ikiganiro cy'ubwenge nk'iki, ntibagirwe kugiha like cyangwa se kugikunda, kugisangiza inshuti zawe cyangwa se ibyo twita gusharinga twebwe. Ndetse munsi y'iyi video, munsi ahagana munsi y'iyi video, niho hantu handikishije ama subscribe ukanda ukajya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye. Ubutaha ibiganiro byose byerekeye utuntu tw'ubwenge. Guma hafi ya Teremontanyi Rwanda, ukomeze wige kandi wunguke byinshi hamwe na Teremontanyi Rwanda. Nitwa Samweli Mugisha, reka tuzasubira ubutaha. Ciao ciao.